Uranamfasha no kumureba. Ndanaguteza ribu nonge ndavuga umva. Urimo kuvogera izina. Ribu se ninde utazi ko bagura indaya? Hari umuntu utabizi ko bagura indaya. Izawe zikinjira nahise nitiramita numva ko ari wowe nyishyura. Oya nyishyura bamaze nyishyura rero. Abaturanyi barabizi ko cyumweru tujyana gusenga. Nyishyura rero. Tabaneza ko nge naguze indaya. Ariko ubundi uriya si wera umva nakucika ngire kumukopa ntenda nangiza ntabwo umva ntuncika. Umva nyishyura. Mwishyura iki? Nyuma yuko mfunze business yanjye ni we muntu wanteye inda. Umva nyishyura. Mwishyura iki? Cyagiye wananyishyuye. Nagwambwe ngo ngukope. Nyishyura. Byahwaniyemo. Oya ntabwo byahwaniyemo nyishyura. Byahwaniyemo. Nzarira nanyishe. Byahwaniyemo bite? Nyishyura. Ntabwo narangije. Ntabwo warangije? None wanteye inda ute kandi utararangije? Uramfasha kurera uyu mwana. Ngo kuki? Ntayo. None ntwite iyivuye kwa Bikira Mariya. Yavuye kwa Bikira Mariya. Umva nkubwize ukuri. Ngewe ngifunga business yanjye yo kwicuruza ni wewe wambereye umukiriya wanjye wanyu. Indaya murongorwa n'abagabo benshi. Jya kubaza abandi mu umva nkubwire. Business yanjye ngiyifunga ni wewe muntu wambereye umukiriya. Urukumva? Mbabarira mfasha meza n'amafaranga dore nanakene. Ndagarengera guteye. Umva izawe zikinjira. Umva se izawe zikinjira nahise nitiramita numva ko ari wowe nyishyura. Oya nyishyura bamaze nyishyura rero. Abaturanyi barabizi ko cyumweru tujyana gusenga. Nyishyura rero. Tabaneza ko nge naguze indaya. No kubanza ubundi no karitsa wabimenye. Umva nyishyura yo simbona hara hirya nibanyambuye se mbaba ibibazo byinshi. Wakabimenye se nyine ubwo ntago uzi gutanga neza. Bajye bakomeza bakwamba. Kuko warangije ntabwo nzi gutanga neza. Nyishyura. Nyishyura. Fasha turera uyu mwana nta kindi cyaha. Mbabarira. Ugomba kumfasha kurera uyu mwana cyangwa ukama amafaranga. Nta kindi nshaka. Mfashe kurera umwana dufitanye cyangwa nkugirire mu nge nkufashe. Oya wanjye nawe. Nge ngwangaye ku kwezi akumve mu matwi no mu maso. Nanda naguteye. Warayinteye none yinda ntwite yavuye hehe? Nkwibutsa ariko. Uribuka ko ntarangije. Nagone none yinda nayikuye hehe? Jya kubaza nyine abandi mwa. Ni wowe kuko ukimara kundangirizamo nahise ntitira ndabyumva ko ari wowe. Urayamase turajya kwa mudugudu byandike. Kuko wambeshye kwa mudugudu ngiye kuburana n'inda yanjye. Ko nari narakubuze. Ni wari wambwiye ngo urahita ngo nguyanyoherereza. Urangije nyuma nguhamaka jya banga kunyita. Byahuriyemo nkiva hariya maze gusanga byananiye. Ya prudence yari irimo iki? Umva nyishyura. Ntabwo utancika se none nari. Umva ndaguteza aba baturage bose barabyuka uranyishyura. Cyangwa ndaturagabana ibindi buvuye no gutaha. Nyishyura, nyishyura rero, nyishyura. Umva ndatabaza. Muntabara nyishyura. Nyishyura rero mpereza ngende. Umva yanze kunyishyura mpereza rero. Tugende gutya nyine. Action. Tugende muzanye mudutera inda nimurangiza ngo muzaza ngo turindaya. Tugende twarishimana. Tugende. Ntabwo njyana nawe. None biragenda bituranyishyura ute? Jya imbere. Ntabwo bishoboka. Uncike. Wewe. Akundi ufite tiri namba. Umva, tiri namba ntabwo business yanjye ari watumye nyifunga. Uranjyana kwa mudugudu. Umaze kuntera uyu mwana ahubwo tugende uranamfasha no kumureba. Ndanaguteza ribu nonge ndavuga umva. Urimo kuvogera izina. Ribu se ninde utazi ko bagura indaya? Hari umuntu utabizi ko bagura indaya. Utabizi naza ntera ibuye. Tugende. Ntabwo nkurekurere. Nyuma y'igihe kinini ngo waranagurishije shawe ariko we turayagabane tugende. Tugende umwana wanjye agomba kubaho. Wanyishyura waragurishije. Ngende ko ntakurekura se.